kwa irangiza kwa Ah, unarudia jua nini? Eh bwana mimi naona FARDC tunaomba nini njoo. Mira mforo yoyote bana katala. Wao wanaanza tupigia nyuma yetu. Yawezekana ishi isaka uzishiwa ni atujua. Aha. Ndio ni kweli. Ni kweli au iko kweli? Ndio. Tunataka tumia chichi sai. Wanaanza tuambia sema sha toka Katanga, ria toka. Ah! Ifo chichi yoyo kama mangoyo. Kimumba kupatia. Eh. Uba FARDC inaanza toka nyuma yetu, inaanza lumiza wasoda yetu. Vraiment. Ewa ne mwone kimu tafanya guvernema yetu. Ona vraiment ministre Shaisha. Uba tuko naenda tunalogota logota. Vraiment ewa. Ona vraiment ya kufanya. Batulete matoblende. Vande kwa sio tuzipigania. Munyiragongo wetu sio peka tupigane. Hatupendi. Hatupendi gouvernement igombane na sisi. Batupatie ile maharume sio tushigombanie sio. Nyiragongo yeye peka izipiganie. Ile ni fait de pesa nyiragongo. Ah, watoto wa mungini. Merci sana. Hivi hapa tunarudia. Sia tuko naenda pigana, tunafika mkivumba ndani, mkilima FARDC natokea nyuma yetu, tunaenda tupiga huko masasi kwa nyumba. Sasa si hatuwezi. Hatuwezi weza kubakilia mwa hivi. Ewa ne vraiment tunachoka ule ni major tuombe ife de pesa Nyiragongo. Kama FARDC itaweza itupatie silaha si apeka tujipiganie. Tutagombola nchi yetu. Merci sana. Mwana la kufanya juu ya ile. Wale ni wasoda wao wanateseka juu ya nchi yabo, wanateseka juu ya Kongo yabo. Nyiragongo wao wanasema hezi pita bure. Vraiment mwana la kufanya viongozi ya nchi. Merci, merci, merci. Biko hapa banakia po muzika FPK na Fare biko pamoja biko nakula. Tuko pamoja. Ini FPDC tuko pamoja tunachangana tuko na kia piga Munyarwanda. Hatuna bezwe ya kuachilia mwingine. Eski adui haiko moga? Moga. Adui ni moga, mnaona? Hapa kabisa. Itaweza itupatie silaha si apeka tujipiganie tutagombola nchi yetu. Merci sana. Mwana la kufanya juu ya ile. Wale ni wasoda wao wanateseka juu ya nchi yabo, wanateseka juu ya Kongo yabo. Nyiragongo wao wanasema hezi pita bure. Vraiment mbere ndayireze mamuri New World Order. New World Order ni Nouvelle Order Mondiale. Impamvu ya kabiri ni inyungu. Intérêt, inyungu. Impamvu ya gatatu bayita diviser pour régner. Diviser pour régner. Impamvu ya kambere New World Order. Kubera iki bakora ibibi bagakora ibibi ariko abantu bagaceceka bakabashigikira. Impamvu ni yonge bita New World Order. Ni kuvuga ko New World Order kugira ngo ize hagomba kubanza kuba kavuyo. Ni haba kavuyo ibintu bigafa byose bikarangira. Hanyuma bakabahamagara bakaba nk'abarbitre. Bagashira gahunda yabo bakazana ifashanyo bakazana ONG bakubaka igihugu hanyuma bakaba byangira ngo muzakore ibindi bintu dushaka. Iyo ni gahunda y'isi hari abantu babikora gutyo. Ni kuvuga ko barashigikira ibyo bintu nangaruka zibariho na impact iri direct y'ibibazo nabwo ibariho iri kure cyane kandi hari amahirwe ko bashaka kuzabamagara bakaba ba arbitre hanyuma bagashyiramo igitekerezo cyabo. Iyindi mpamvu ya kabiri ni inyungu. Buriya muri 58 muri 58 muri 48 hagataho nibwo habaye formation ya apartheid
apartheid za leta ya leta mu South Africa ya kandamizaga birabura ibaze muri za 48 ariko baje kubyemera ryare baje kwemera ko ibyo bintu bidakwiriye muri 90 Mandela yafunzwe imyaka 27 ari mu hari yarwara igitunu afiramo ariko amaze kwemera ko navamo azemera ibyo bashaka bahise bamufungura inyungu ni kuvuga ko bari bareba ahantu hari inyungu ahari inyungu zawo niho bajya gukemura ibibazo ahatari inyungu zabo ntabwo bajyayo noneho inyungu zabo zitangiye gukorwaho na kuri hashize nk'ukwezi habaye table ronde mu Bufaransa ni commission iri muri ministère des affaires étrangères hari commission ireba République démocratique du Congo bayikoreye table ronde baratangaje baravuga ngo amabuye y'agaciro bavuze coltan cyane ngo 90% ngo iri kujya mu Bushinwa kandi irimo kunyura Dubai ibyo bintu biri kuba babaza cyane kuko ni ubu ngubu RDC muzi nicyo cyerekezo yafashe biri kugenda muri Asia kubera iyo mpamvu niyo mpamvu barimo kumubwira ngo umvikana kora dialogue burya ibintu murimo kubona bajya muri ambasade batera amabuye ntabwo ari bari abaturage ni kiseke turimo kubatuma kuko ubu ngubu batangiye gukora ku nyungu za aba occidentaux nabo bahagurutse ntago bamwumva baravuga ngo jya kumvikana n'abari ariko mu kumvikana n'abari nabo baragenda nk'abagendera hejuru y'amagi bagomba kubyemera kandi batabyemera kubera ya mpamvu ya gatatu yo kudomina divise pour régner kugira ngo nababandi bababaye bari domine bazamenye ko atari imbaraga zabo bazamenye ko atari ubushobozi bwabo ariko ahubwo nuko barimo kubabwira ngo mwumvikane kugira ngo nabo bazaze bavuge ngo oh murakarama ni mwebwe mwatumye yemera hanyuma bazaza bavuge ngo natwe rero mwemere ibyo dushaka nuko domina fait ni kuvuga ko barimo baravuga ngo aba bantu M23 abantu bafite determination ingana gute niba fati igihugu ntabwo tuzakoraho bazazana amajyambere bazakomera bazazamura igihugu bazamo n'amashuri inyungu yacu ni iyi bakayishaka bakayibura bakamera nk'abantu bacecetse none ugasanga bari hagati ngo urabona ngo akorana n'imitwe agakorana na FDLR ariko bagasubira kandi na hariya nawo bakavuga ngo mwebwe murabona u Rwanda rurabafasha bakajya hagati baba bashaka abantu bagira hantu babapfukamira baba bashaka abantu bagira hantu bavuga ngo nyabuneka muze mudufashe kandi umuntu ugufashe umuntu uguhaye ibyo ushaka aragutegeka kandi ngo akimuhana kazi imvura ihise ubundi ni ibintu bitatu ni New World Order bayikora iyo hamaze kuba kavuyo iyo hamaze gusenyuka za Libya murabyibuka za Syria barabigerageje Ethiopia barabigerageje hanyuma baze nka arbitre iyindi mpamvu ya gatatu ni inyungu wabarebese kugeza aha ngaha inyungu zacu zitangiye gukorwaho nk'ubu ngubu zitangiye gukorwaho ibintu byose biri kujya shin ubu batangiye kuza ariko bakaza gahoro gahoro kugira ngo nabariye barimo kurita bamenye ko bafashe uhoye uze kugaragaza uburyo izo nyungu zacu ziri gukorwaho bimeze bite ntabwo ari zacu inyungu zacu nyine zakozwe kuva kera kwangira citoyenneté kubaho kwangira ngo ngufashe gukomeza kutwe clairisa kuri icyo gitekerezo cya inyungu
zawo zikorwaho ubu ngubu muri Congo nizihe especially muri eastern part aho M23 iri kuko hari kuntu tujya twibeshye twibaza yuko Congo interest y'abazungu ari kota gusa kandi nubwo yaba ari kota hariya siyo hari kota nyinshi cyane kurusha mu bindi bice bya Congo ça c'est un deux hari cuivre hari ibindi bintu byinshi ahubwo ni inyungu economic cyangwa ni inyungu securitaire kuko hari izindi inyungu securitaire tajya tureba iyo igihugu nka kiriya kinini gutyo gitangiye kuzamo terorisme inyeshyamba urumva not even inyeshyamba nyine abaterroristes kuko a difference entre inyeshyamba zwa ni impinduka hakaba n'abandi nyine nk'abandi bose tuzi bitwa nyine abaterroristes nka FDLR n'ibiki byose kuko threat za security zirakomeye cyane mwibuke yuko Congo ifite uranium mwibuke yuko mu bintu Putine yacize imbere kugirango atere ubwoba aba western powers ari uko yababwiye ko yabakubita nuclear bomb urumva uranium niyo yakubise Hiroshima na Nagasaki muri atomic bomb niyo bayikuye muri Congo so sinzi yageze ubwo inyungu zabo neza kuyango tuzumve kuko sinibaza yuko ibonagana za masisiyaria ikota yari yariyo abazungu bari bakeneye cyane kurusha izituruka mu bindi bice bya Congo cyangwa n'andi yose ku isi uyu mwemba yuko Argentina na Venezuela nazo zifite koti ikomeye cyane nyinshi cyane urakoze ya urakoze masapi kunyunganira inyungu ni kuvuga ko RDC Kinshasa iyo ishaka ikishaka kugira ngo ikemure ibibazo byacu ijyaye ifite ubu ngubu ifite option nyinshi ntabwo ari France gusa ntabwo ari États-Unis gusa hari Turquie hari Chine hari Russie hari aho hose barahari kandi nta condition imwe ibyo bintu byose abazungu ndavuga les occidentaux nabwo babyanga baba bashaka ngo bagire monopole ubaje ubagisha inama nkeneye intwaro buriya ni intwaro bari bafite societe zigurisha intwaro ubagisha inama icyo ushaka bakiguhe ku giciro bashaka ku kiguzi bashaka ariko ubu ngubu bafite option nyinshi bajyayo ibyo bintu nabwo babikunda kandi iyo bikabije cyane barahaguruka ubu bamaze guhaguruka kuki batahagurutse kera kuki batahagurutse kera kuki bahagurutse ubu ngubu inama nge nakurikiye iyo nama muze kureba table ronde kuri RDC ya Quai d'Orsay muze kubireba nta n'icyumweru gishize ngo 90 ngo biri kujya Chine ibyo ntabwo babikunda hanyuma kutabikunda nize ya raporo bazasohoka ngo turabona mwumvikane icyo gihe bahita batuma ba manifesta bagende batwike hariya kugira ngo barebe ko bahindura avi burya nizo mpamvu eshatu ariko ndababwiza ukuri bariya abantu nimuza basuzugure les occidentaux bafite imbaraga nimuza basuzugure kugira ngo Mandela abone icyo yarwaniye yemeye ko abazungu ntabwo azabakoraho ariko icyo Mugabe yazize Mugabe yarabyanze niyo mpamvu igihugu cye cyaraguye n'uyu munsi kimeze nabi Zimbabwe nkoyi mbwira eske Mandela koko ibyo yarwaniye yabigezeho kuko gye hari ikintu njya mbona iriya South Africa nkabona barashiraho perezida w'umwirabura ariko mu by'ukuri bakiyoboza imperialisme yabo kuko umva masterpiece ni kuvuga ko Mandela ibyo yarwaniriye nyine yageze aho ngaho ayemera compromis yemeye ko ibyo yarwaniye n'ibyo atarwaniye bivangwa niyo mpamvu atabigezeho 100% rero biba bisaba ubwenge bwinshi ikindi kintu gitera abazungu ubwoba murabona aba bafande makenga aba ba M23 benshi impamvu babita abanyarwanda kubera iki nuko bari inspiré
bari inspire baranakoranye babaye no muri za struggle ziyongiye z'u Rwanda na za Uganda barahaze babizibayemo none bakavuga ngo aba bantu niba fati igihugu mesha na clé instant une minute s'il vous plaît urukumva bavuga ngo aba bantu nibaze bazatunganya ibintu ntabwo tuzakoraho nubwo bwo bafite ana clé alakoze cyane